Guys, ngira ngo muribuka amagambo y'indirimbo ya Naason ivuga ngo ab'isi bazishima ari ukubaye. Nyuma y'uko Ashton Small, ni ukuvuga Kagarara, akoze iyi video muri kureba kuri screen ikaza kujya viral, bikaza kurangira n'ubita Ashton Hall nyirizina we ubwe amwikundiye, hanyuma akiyemeza kumuhindurira ubuzima, Kagarara yatangiye kugirirwa ishyari, aho bamwe batangiye kumutega iminsi nk'uko byagenze kuri Dore Imbogo ndetse na Gogo n'abandi batandukanye. Irebere nk'iyi video urebe amagambo y'aba bapasiteri bavugaga ko Kagarara yaba agiye gupfa bitewe n'uko ngo bari kubibona cyangwa se ngo Imana ari ibyo yaberetse. Ntegereje urupfu rwa Kagarara. Kagarara, ndabivuga nk'umuhanuzi w'Imana uhishurirwa inzira urimo ari inzira ikuganisha mu irimbukiro. Imana itamweretse Kagarara akirire debari ngo ahishurirwe ko azamenyekana. Basi njyewe baretse gato, ikintu nshaka kuganira muri aka kanya abantu baza kunyumva. Kagarara, kandi rifuhe, nongere mbisubiremo, ririmo rikubiyemwo urupfu rutunguranye n'ifuhe rije rigambiriye kugira ngo rikwambure ubuzima. Ntegereje urupfu rwa Kagarara. Niba urukundo rw'Imana muruhejeje muri zone imwe, abataruzi bazarumenya gute mutabagezeho ngo murubere? Hano hari agatipe nabonye kakinnye inkinamico biranga, gakora za telefoni biranga, gakora amakompiyuta biranga, karangije gahita gacunga umutipe ngo ukora siporo muri Amerika, gahita kamwiyitirira ngo bakita rukuku, nimba ari rugori, nimba ari rukarara, ngo ni rugarara, ni kagarara. Arangije agahita gafata uriya mugabo ngo ukora siporo wirukanka amahanga, gahita kiyita ngo nimba ari sipeti, gafata izina rye kiyitirira ngo niwe noneho mutoya. Umva, umwana ari ku ibere na ba bantu bita abasitari bose bari hasi, yabazamukanye nabo bagaterura nk'uterura ibebi. Ibi bije nyuma y'uko ubita Yago Pon Dat mu minsi ishize yari yaburiye Kagarara, amubwira ko agomba kwirinda ko abantu bazamugirira ishyari bitewe n'uko arimo aratera imbere. Mwibutsa ko hari ibyamamare byagiye bipfa bikapfa urupfu rutunguranye ndetse rudasobanutse. Urugero twavuga ni nka Vava, ariwe bakundaga kwita Dore Imbogo. Si ibyo gusa kandi, n'uwo bita Gogo nawe yaje gupfa urupfu rutunguranye rudasobanutse. Wibuke ko iyi ni Kigali Tales. Ibuka gukora subscribe kugira ngo ujye ukomeza kubona updates nk'izi ngizi.